Aho ngaho sore, genda uvanemo iyo mikenyero, niko nakubwiye. Mama, noneho bigenze gutya? Ndavuze ngo vanamo iyo mikenyero. Wari wanyereka ahandi twavuganye byose, wari wabinyereka. Vanamo iyo mikenyero, bivanemo none ahangaha. Ntabwo ugomba kujya muri aya marushanwa ya nyuma, ntibibaho. Sima, wambabariye kuko uzi ko ari umunsi wa nyuma wo kwitora. Uratera andi mbabazi? Ndavuze ngo vanamo, ugende mu rugo, ugende uvanemo iyo myenda ahantu uri bujye. Mama, waciye inkoni zamba ko. Oya. Girira impuhwe nk'umubyeyi wanyu. Ndavuze ngo gira vuba vuba, gira vuba vuba se. Mama, wambabariye ko. Ntabwo biri bushoboke, nta hantu uri bujye. Genda uvanemo iyo mikenyero, gira vuba, yivanemo. Mama, ndakwinginze, noneho kuri iyi nshuro ngirira impuhwe. Nta mpuhwe nshobora kukugirira, nta na zimwe. Basi gerageza wibuke ikintu kimwe naba naragukoreye cyiza. Ni nk'ikihe? Guturuka uri mu nda yanjye wanteraga imigeri nkababara nkicara hasi. Guturuka uri mu nda yanjye sinasinziraga. Ntabwo nari nzi ubwenge. Guturuka uri mu nda yanjye naricaraga ugasanga umva nkaruka, nkarwara ibiki ngwiki, ukananiza. Umaze kuvuka rero noneho wararagurira, nkarara mpetse, nkarara ngize gute. Niki cyawe cyiza nibuka? Nta na kimwe pe, nta na kimwe. Nta bwenge nari mfite, nari agahinja. Noneho kugeza kuri iyi nshuro, kugeza ubu ngubu ukuze, nta na kimwe nkubonamo cyiza, nta na kimwe pe. Urumva nakubwiye ngo guturuka kuva nasama inda yawe naraga nduka, nirirwaga nduka, untera imigeri yewe budata we. Noneho utangiye kumera imisatsi mu nda, ikirungurira kikanyica, sindye sinye, narabaye gutya. Nta na kimwe cyawe rero nzi cyiza. Genda uvanemo iyo myenda, ntabwo uri kuntera isese, urantera isese. Mama wanjye, wibuke ko ndi imfura yawe, ndagukunda. Navuze ngo genda. Ayo marira yawe no kumbwira ntabwo biri butume ngira impuhwe. Genda, genda ubivanemo, nakubwiye ko. Ndakwinginze, ngirira. Urashaka noneho ngo ukubite? Oya. Ngaho rero ugenda ujye gukuramo iyo myenda. Mama, bareka njya kwitoza. Jya kuvanamo iyo myenda cyangwa njye gukuriremo hano abantu bose baguseka. Mama, Vuba! Reka ngende, reka ngende. Gira vuba vuba. Reka ngende. Genda vuba vuba, ca hariya. Ca hariya ugende mu gikari. Genda ujya kuvanamo iyo myenda vuba. Hano isoni. Ubu rero bakobwa banjye, ubu nibwo mugiye kunyereka icyo mushoboye, sibyo? Cyane. Isi utagiye guseka. Rero biza ariko. Muzi ko iyo ari imyitozo ya nyuma mu mikenyero. Mu marushanwa tuzakoresha imyenda itandukanye ijyanye n'umuco wacu, harimo ibirango by'igihugu cyacu. Murabizi. Ndagira ngo munyereke ko ndi umutoza koko. Reba ukuntu utagiye gufunga umukenyero. Ive, Dusebya hakiri kare. Urebere dore n'imisatsi yaje kumwana. Uragira ngo ejo nugera imbere bose barangire ukora ibintu nk'ibyo ntasubire. Ejo wumva kuza nagiye muri serivisi neza. Ive, ngaho rero ibutse isimbi kwa kundi umuntu asohokera mu mukenyero, abyina kwa kundi. Kwanza reka mbanze gushimire, ngenda gushimira uburyo wandeze. Coach. Babiri bagiye baramutse. Ko ndeba muberewera? Noneho ku munsi nyirizina bizaba bimeze bite? Zaba turabagirana. Ndumiwe koko. Coach uri mu kazi kose. Murakoze. Urabona abakobwa banjye bimeze bite? Mba nayo isimba utari ubizi yatangiye kujyamo neza. Oya, nanyereke gato ndebe. Wowe nzatora. Uzi ibintu nsigaye mbyina, nawe mbyina nka. Wow. Coach nze ryari se hanyuma banze nyereke akantu nibura? Ubu ndimo ndihuta. Ubu tugiye gukora imyitozo ya nyuma. Turaza kugufatira akavideo. Okay, mukanyoherereze kugira ngo ndebe twa tuntu ko kwisimbi wamubwira ko yadukosoye. Yego. Reka mbareke rero buriya uze kukurusha ushoboye kanyoherereze. Isi courage. Merci. Sawa rero turi kumwe bebe. Okay. Sawa, nice day. Yes, baragukunda shawa. Bakwitayeho. Umva, bya mubireke papa agiye mu kazi, munyereke ibyo mushoboye uyu munsi n'imyitozo ya nyuma. Babo. Okay. Turahera ku gisi. Ivete namubwiye nakwibutse kumwe umuntu yinjirira mu mukenyero ashayaya. Ubundi iyo umuntu ari kwinjira ni kwinjira. Aha. Simbi wanjye. Bamse baramutse neza. Baramutse neza. Reka namubwire coach. Rwose Isimbi ndamukunda cyane. Ndamuguhaye mu bintu byose bishoboka. Ikizakorwa icyo ari cyo cyose, icyo uzashaka cyose, icyo uzasaba cyose, ibyo kugira ngo nkiguhereze. Kugira ngo umwana wanjye nawe nyine muri batanu ba mbere. Umwana wanjye aboneke muri babiri ba mbere. Mama, uziko nsigaye kubyina? Ntabwo wabyumva. Ntabwo nabura kuhaboneka. Simbi nta makuru afite ubundi. Njye ndi koci, batanu ni benshi, batatu ba mbere. Oya rwose nibyo. Abakobwa bawe ndabazanamo. Abakobwa banjye rwo. Cyane cyane nde? Simbi number 1. Nawe. Muri abo batatu ni abangaba, sibyo? Yego. Rwose Simbi aze ku mwanya wa mbere. Ndabiri bagize Disney nakubuze mukobwa wanjye karibu. Mwakwihangana se kavugana gato ntibageza. Use ntudukereza. Oya ntabwo bakereza. Ikibazo twaba tunikoza kabaza nyuma ahubwo twabanye bakora. Tukomeze. Bagize si kubyina mbona nk'akuraje. Nyine arabizi ko tube dukora nyine igihe cyose yaza n'undi urabizi ko abizi. Okay, cyane yo kamera hariya. Oya. Oya. Oya arahita agaruka. Okay. Action. N'ubundi urabizi ko igihe cyose yazira n'ubundi mwarabizi rwose nakushe. Yo coach. Mbare ukuntu bimeze. Muraba mugiye ntabwo muhise mujyana none aha ngaha. Hari ahantu mutumye byihutirwa bahise bampamagara barambwira ngo ningire vuba ngo nohereze umwana. Hoya none si hoya. Ntafite iribagiza nta myitozo nakoresha. Rero mvuga ukuntu bimeze urabizi ko iribagiza ni umuhanga. Ni umuhanga rwose. Uyu munsi rero mutajyanye muri aya marushanwa ya nyuma n'ubundi abaza basangayo mu kanya gatoya murageraho mbese mu gihe mugira gutangira mugira ngo ibyo byanyu ngiye urumva nta n'ibyo nzi. Ariko kubizi kabizi igihe cyose arabizi ariko uyu ni imyitozo ya nyuma mu mukenyero. Araje. Oya ara ntago abasubirishamo. Mwe murajye gutangira yahageze. Ako mamisi uzi ko nshaka ko iribagiza azegukana uyu mwanya wa mbere. Rwose ngaho nimwe mugiye saraje. Ahubwo muri gutinda. Bakobwa batugende rwose. Ariko abanguke. Yego ko iminota ngingahe muramubona aje. Isimbi kutagenda sirani gukunda. Sawa. Okay, bane kabasohoke. Hano. Sawa. Bagiye uvuga ijambo rimwe bahite bavamo. Action. Araza basanga hari. Nimugende. Mamisi umbabarire tumwumve. Yaharanira kuraje n'uko tukabyina neza. Wibuke ko ari imyitozo ya nyuma. Mbabarire rwose. Kamara. Yes, ma'am. Banza warurizo nyama vuba. Ireva muzashirira. Nta kibazo. Nyine zarura tuvugane wazaruye. Yandi ndakuzindi kuri ko. Ireva vuba, ireva vuba. Tuvugane. Ndashaka ko zidashirira. Ntabwo zirashira. Yego. Nta zindi zihari. Zirahari. Okay, shyiramo hariya rero. Shyiraho hariya tuvugane. Amakara ubwo nta kibazo. Narashyize. Okay, ngaho. Shyiraho hasi. Shyiraho neza. Hanyuma tuvugane. Zishyiremo zose. Zarangiyemo aho. Okay. Ngaho ndeba hano. Kamara, wazanywe n'iki hano? Narazanywe n'akazi. Wazanywe n'akazi. Hanyuma niko ubigenza? Yego, niko narakora n'akazi narakora. Okay. Nakubwiye ko wazanywe hano n'akazi, nta kindi kikureba cyo muri uru rugo. Ni ukubyuka ugakoropa, ukoza ibintu, ugatunganya mu nzu, ugateka ibyo bakugeneye. Rero n'ukuntu hano haba hari umwanda. Ndebera. Narabimvishe nabona. Ntabwo naranga ko. Reba ibintu ibijerekani reba. Reka hano haba hari umwanda. Nuko hasanze. Nuko narabona amasaha yagiye kandi iraribagiza na yarambwiye ngo arashaka kuriya vuba. Rero ntabwo naranga. Umva rero ikintu musabye. Musabye ko uzajya ukora akazi gusa. Ibindi byo muri urugo ntabwo bikureba. Wanyumvise? Nakubwiye ngo wanyumvise? Narabumvishe mama. Wabyumvise? Ninongera kubona uje kwibaga mu byacu hano, nzahita nkwirukana. Ariko mama, ariko nkwirukane zana hano kino cyuma, aya matwi nayakase, sibyo? Sawa, fata. Ariko mabuja nawe nanjye naraje gusaba akazi kabisa, ndarabyumva cyane, ariko nje ntabwo narahisha kintu kibi, ndi kubona kintu kibi. Ziba urukiko rugahita rukujyana muri ariya mavuta. Hano isoni, ushinzwe iki hano? Ushinzwe iki hano? Ni akazi. Ni akazi konyine, ibindi ntabwo tureba. Yes, ukwezi kwashira nkaguha amafaranga, dupana amafaranga, nta kindi, sibyo? Nzongera kumva uzanye uyu munwa wawe, nzawudoda. Ntabwo narongera kabisa, narashfata kuma narawuca. Bavuga ngo ntabwo nzongera. Ntabwo narongera. Awa. Mbabarira mabuja, ntabwo narongera kubikora imbere y'ubucuruzi. Hari isoni. Wowe nicyo ushaka. Niki kubona wasabwiye? Kandi noneho ngo ibyo bintu ntabyo nzi, nta nubwo nzi n'igihe byabereye, nta n'ikintu na kimwe nzi kwibagirwa byose n'ubundi. Aha still ugiye kuva hari umuzana aho ngaho. Rero Ugiye kumukurura umuzane hariya. Noneho ndashaka ntumushyire hano mu izuba, hano mu muryango. Mufate aramfate tu shoti nari. Okay, twagiye. Ugiye kumuvana aho ngaho umuzana. Yego, action. Hanyuma ni ikihe kibazo ufite? Hariho ibintu ushaka kumbwira. Yambwiye ngo ngomba kujya kumwerekeza ngo kujya gutabura bya bintu byatanze. Kuki? Kandi mu by'ukuri ntabwo nzi ibyo bintu. Ni umwana wanjye. Ikindi cya kabiri, bariya bagabo ntabwo nzabaguteza. Umva rero mama, Isimbi niwe uzaba uwa mbere, nta wundi. Nta wundi pe. Ahubwo ugira vuba ku kantu. Ariko se narabahaye, igisigaye ni ukugira ngo ubone umwana wanjye yabaye uwa mbere, mbahereze igisigaye. Hari ikindi nyine ngo ugira vuba utazaneza bariya bagabo. Oya, ntabwo njyewe nabikoze, ntawe nkunzi. Ngiye umwana wanjye bavuga bati dore ahise yurira indege. Wowe ibintu nzagukorera n'iyi misatsi yawe wanza azayiguhindurira ikaba ukundi kure. Ese ko ufite amafaranga nta kibazo gihari. Yego, kandi ikindi cya kabiri, n'abariya ni uko ushobora kubavuga uti wenda 500 muri 500 ukaba uri waba ufite 300 tujya ayo ngayo 200 nawe ukaba wayafata. Oya, ntugire ikibazo rwose, gusa nawe utazaneza ikibazo mwe mugiye guhita mugenda. Ewa umwana wanjye ntabwo yuko simbi woye uko mukora ntabwo mbizi, amabwiriza babahaye ntabwo mbizi, ariko bariya nyine nabo bakabafata. Nanjye nzabashinga bazandese mbega Isimbi niba bazakiyegura rwose. Bibashinga kuko wowe bibashinze ntubizi se. Nta kundi rero kabisa. Wowe ahubwo ngaho ugenda ugutegura nyine nta kibazo, ubwo ngubwo turaje mu kanya. Kangende ariko muzabane. Ese. Mwana wanjye ndabona umeze neza. Ubu se nkigeragiye ngo tugende. Ntabwo nafatiye umukenyero koko. Ngaho ni mu ukuri kw'Imana. Ariko ukora muzima cyangwa warasaze kugira garderobe yawe nkagira iyanjye muhurira he n'imyenda yawe. None se umukenyero wanjye kuko wagiye mpambuza umukenyero wanjye. Si we wari ufite abandi bana bose babonye imikenyero. Wowe wawushyize hehe? Ejo ntabwo nayibagabanyije urebye. Nyine umukenyero wanjye nawe warasaze nakwiye ngumure muri akanwa kawe. Nimba utazi kubimenya aho ubika ibintu byawe ntukamvange muri ibyo bintu. None se umukenyero wanjye kureba ndimo kwasize ibintu. Ahantu hose nawe mu bintu bitereye hari ariko. Shayisi mwarebye ntawe utuye. Nibyo nambaye. None se reka maze nkubaze. Umva reka nkubwire muto. Aba bana bose uko ari bangahe n'uwo ngo wawe urabizi ko nawe uguhereje uyu munsi sibyo? Yari komande y'imikenyero bazanye. Mpereza isimbi, mpereza uyu mwana uyu uza mwene wabo, hanyuma nawe ndawuguha nawe sinawuguhana. Mwese sinayibabyaye ku. None se umukenyero wanjye wifashe uva mu yindi mikenyero uragura. None abandi ko wambaye ukoze kwimakiya n'abantu bose bari bakumakiye bakugize gute? Ntabwo wari uhari, ntabwo nayibahereje. Ahantu hose nahashakiye. Reka ninjije wagiye ugabanya ubugoryi. Ni gute umuntu ungana gutya ariko abaza ngo ikintu kibe kirebire. Ariko mamisi oya nakumurera nabi. Waretse aho kugira ibibagiza akirerwe cye tumusige tugahamagara moto ikatuzanira umukenyero usa n'uyu. Ngaho ni munyumvire. Papi Simba ubwe niwe watumije iyi komande y'iyi mikenyero. Yayizanye ari imikenyero 5. Sibyo? Uwa Isimbi, uwawe, uwawe n'uriya mugore ugiye. Sibyo? Hanyuma reka manze turabona imikenyero usa n'uyu nguyu. Amasaha yagiye twamaze kwitegura twese wowe urakajije. Niba kubwiye ko urakajije utangira uvuga wowe. Urabona umukenyero nk'uyu nguyu. Mwese mayintu byose nabitereye hejuru. Umukenyero wanjye yari uri kumwe n'uwa Isimbi kureba ku buriri. Ariko reka nkubaze urabona ninde muntu wakwiba umukenyero? Havuyemo ubugoryi bwawe bwo kutibuka ahantu ushyira ibintu by'akavuyo n'ibiki wagiye n'umutima wawe utuje ukagenda ugashaka umukenyero urawubura. Imana ahantu hose nahashaka. Genda urebe umuntu munsi y'igitanda azaba afite ibintu. Mamisi waretse tukamushakisha kubona amasaha yadusize. Reka mbabwire amasaha yagiye. Twebwe ubwacu twanditse iretire tuvuga ngo umuryango wacu ugomba kwambara imikenyero idasa n'iy'abandi kandi reba ni komande murabona ni mishyashya. Sibyo? Hanyuma mbwira ukuntu ujya gufata uwundi mukenyero cyangwa tukajya gushaka tugakererwa abandi bari wa mujaji ari hehe? Ari hehe? Niyo ari kuvuga ati nimwihute nimwihute tugende. Saa 2 bagombye kuba batangiye bimaze kuba saa ngahe? Saa 1:45. Mami Simbi kubizi ko iribagiza azi kubyina ndamusiga ndabajyanye iki? None tubigenze gute? Nawe ubwawe wabatoje kandi uzi ko nawe uri muri banyu. Ubwo uvanemo uwo mukenyero wawe hanyuma wuvemo. Ntabwo byakunda bisoza. None se ubwo urumva turi bugenze gute? Reka tumushakishe. Muramushakisha kandi mwakererewe. Ariko amabwire genda basize mu modoka yanjye ntabwo twigendere ubishaka dukurikire utabishaka. Umva ikindi genda urebe witonze uburasa usanga ahantu hose narebe. Arafata moto kandi ibintu byose akoze mwambabariye mukambwira aho umukenyero wanjye. Uvanemo ngo umwana. Ntabwo nasigara mwambabariye mukambwira aho umukenyero wanjye. Ntabwo nishimiye ubukurikire bwawe. Umukenyero nawe umuhaye n'abandi bana bose. Urumva umva ko ni umuntu mubi. Baraza muri salo bakugirira neza baragufungira imisatsi baguhereza n'imikenyero birangira. Hanyuma urya mubigenze gute? None sigara nobitse Ndavuze ngo sigara ubwo nta kindi gihe. Mama basireka nambare wa wundi wa uriya mutoza. Ari. Hanyuma uriya mutoza ari we wabatoje tujya kupresenta kugira ngo ubone ko dufite n'amafaranga bavuga ati dore n'uwo batoje dore n'uwo wagize uriya impamvu bari buduha amanota ni ukuri ya international dufashe uwo hasi bavuga turiya nta nubwazo. Bye. Mama sigara no kuba kandi. Mama bari Ma! Ibibagiza. Uricaye hano. Igihe cyose urahora wigunga afite ikibazo. Narakubaza ikibazo ufite ntabwo uranashaka kumwe. Kuko utambwira ikibazo ufite kwe. Nari bakize. Narashaka basi banandega. Ndega amatwi basi. Urafite ikihe kibazo? Kamara wanditse. Ukiri mu mirimo yawe. Bareba ki. Ndashaka kurakubwira kintu. Narafite ikintu ndashaka kukubwira kandi ndashaka urakumva inyuma. Kandi ni ibanga rikomeye. Uranumvise? Rino ni ibanga rikomeye cyane. Kandi ndashaka uraritega amatwi. Sibyo? Mabuja yaragiye. Yaragiye. Iri ni iki? Ndakuzi neza. Yes. Njyewe nzi kuvuga neza Ikinyarwanda. Kamara. Yes, ni njyewe. Kamara uzi Ikinyarwanda? Yego, ndakizi neza cyane. Ubu tuvugana nta nubwo nigeze mba umukongomani, nta nubwo nanakandagiye muri Kongo. Nonese kuki wivugisha ibyo bintu? Mfite impamvu mbivuga. Mfite impamvu yanzanye hano. Ndi hano kuri mission. Mission? Yes. Which mission? Si ngombwa guhita ubimenya nonaha. Gusa icyo ngira ngo nkubwire nuko iri ari ibanga ugomba guceceka buri gihe cyose nzahora meze nk'umuntu utazi kuvuga Ikinyarwanda. None se nyine ni iki uri gusobanukirwa Kamara? Hari umuntu wantumye hano. Umaze kurinde? Wowe. Njyewe? Yego. Yibagiza? Yes. Uwo muntu ninde? Uzamumenya. Byashaka Kamara arambwira. Uzamenya uwo ari we. Hari umuntu wantumye hano ngo nze mbe hafi y'ingeri yawe. Nta kundi kuntu nagombaga kugera hano. Nagombaga kuza gutyo muri iyo sura. Ibi ni ibanga. Nta muntu n'umwe ugomba kugira ikintu amenya. Ni wibeshye ukagira icyo uvuga, birakureba. Umuntu wagutumye. Humura. Ibi ubiceceke. Na isimbi kinagomba kumenya. Sibyo? Njyewe nari umukongomani. Sawa. Turongera mukana. Wowe uraragenda uragiye. Uraragiye. Ndandura. Ndandura uragira wewe. Kamara wambabare ko ngiye mu marushanwa kuko nasanga Mabuja yaravuze ndagurava hano. Uraguma hano ndagurava. Kamara igiye mu marushanwa babarira ngiri mwongeyo ntago ni ndago narabyeme. Uragira Mabuja aranyitse. Nagwa ararabona kunda araramwira. None urwa hari wangiriye basi nago ndeze iminota 10. Reka narakubwira araribagiza naguraga wumva. Sibarakubuye nugenda. None rara wowe urashaka kugenda. Uragira barakwice kandi narakubiye. Kamara basi mbabara nibamfata nago. Ndago narabyemera. Ntabwo muvuga, ndavuga ko nijyanye. Ndabyanze, ntabwo narabemera kurarenga hano. Ntabwo narabishaka, ariko urareba kisa ni kihe kibazo ufite ubundi wewe? Ngiye mu marushanwa ndi kugira ngo ntasanga basoje. Kuki barakubwira nturagende mu marushanwa, arashaka kugenda we ku ngufu kweli? Urafosa kuki urakora ibintu ngibi? Wangirira ko nzi kuri umuntu utagira umutima mwiza. Mabuja ararambiwe. Ntabwo nagahari. Yarabimenya. Aramenya ko waragiye. Ndago ndarashaka. Wowe wambabariye ko kamara ndakwinjiza. Uragira baramwirukana. Ntabwo bakwirukana. Kandi arashaka akazi. Jewe ntabwo narabyemera kandi raribakiza. Ejo bundi mama je yarakiye kukwica. Arakukubitana na urarajya wumva. None na hano arakubuye nturage mu marushanwa, urashaka kugenda mu marushanwa tu kukatuza. Urabona bibintu biraza kukunda wewe. Tekereza araramenye ko wagiye jewe ndabona. Ndebe iminota yose turi gupfisha gusa nakabaye nanageze. Ntushaka gucira hasi ndagaruka mbaca. Ndabwo narashaka kurajya mu marushanwa kuko mabuja yaravuze. Sindemere ko uragenda. Araramira ngo nikuchunge nguhanza amaso. Kamara nibafata ndavuga ko njye mujyanye. Waracitse ndiye, naravuga ko nari ndiye. Ndavuga ko nagiye wewe wajya bakuru. Ukagenda. Ntabwo narabemera. Ndavuga ko nagiye nyine wowe. Naribakiza kuki kutaragumva. Kuki mabuja arakubwira bintu uramumve. Kandi nawe urashaka kunanirana na kundeza bibazo. Ushaka kujya mu marushanwa. Ndabizi wowe ugira umutima mwiza nta mutima mubi. Kamara mbara basi iminota 10 ndahita. Naribakiza. Uraramuka uravuze karingewe narakubwiye ngo ugende mananje. Urabukoze ikosa. Sibyo? Ntabwo narakwemerera. Ntabwo narakwemerera. Uraramuka avuze ko ari njyewe narakubwiye. Uramubwira kute? Uretse. Ntabwo uragenda. Ntabwo naragenda mabuja naramutinye. Narabense. Iminota 10 yonyine. Urabugarutse mu minota 10. 10 ntabwo nireza fata isaha ngende. Uratekereza. Narebe iminota. Uraratinda. Barakutanga hano. Ntabwo bananga. Urareba. Okay. Suramuye mu minota 10. Okay. 10 minutes. Okay, sawa. Genda. Ariko. Genda uragenderi. Uratinda. Warugiye ndeba hano, ndeba. Warugiye. Marushanwa. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Ninde uguhaye uburenganzira? Ninde? Vuga uguhaye uburenganzira, vuga. Ninde? Ninde? Okay. Kamarade. Kamarade nakubwiye ngo iki? Ni we nyir'urugo hano. Ni we nyir'urugo. Ni ugomba kumvira kurenza jyewe. Ninde? Ninde? Ni wowe kumvira. Okay, tugende. Tugende, kamarade wawe. Yego, sawa.